Hari igihe wohereza SMS kuri telefone yawe bikanga, hari ikibazo cyabayemo bitewe no guhindura nimero ya centre de message. Ngiye kukwereka uburyo wacheckinga ko, uburyo wareba ko iyi nimero yo muri centre de message ikirimo ariyo ukoresha koko, urebe igituma message zawe zitagenda. Wasanga warahinduye centre de message kandi iyo itarimo ntibikunda. Ngira ngo uri kubireba ko nimero igufasha kohereza message ni iriya. Uramutse uyihinduye ntabwo message zawe wazohereza ngo zigende. Iriya ni nimero iba yaratanzwe n'ikigo ukoreramo cyaguhaye simukadi, igufasha kuba wakohereza ubutumwa ku bantu bawe byihuse. Iyo iyo nimero rero uyihinduye ukandikamo nimero yawe cyangwa iz'abandi bantu, ntago abo ushaka koherereza message bikunda. Iriya nimero ugomba kuyireka muri message yawe ku buryo itagomba gusibwamo. Iyo wibeshye ugasiba iyo nimero ukaba wayibura, ukayoberwa uko bimeze, ureba umuntu uwo ari we wese akayiguha kuko niho iba iri.